umukino wa mbere burigiye ukomeye cyane ko ikipe imaze hafi amezi abiri gutegura umukino wa mbere yari match ikomeye cyane ku mpande zombi Rayon Sports ikipe nziza cyane bahana neza imipira hagati y'ibikono majari wakina na safe bari pose na Kevin ni ikipe nziza cyane n'abakibabo ku Rwanda n'abakinnyi beza cyane twifuzaga gutsinda ariko turishimye ko tutanye inota rimwe et dufite ikipe nziza urebye harimo nka 40% y'abakinnyi bashya muri ikipe bagina bamenyerana ko ndumva tuzaza dufite ikipe nziza kurusha iyo tuba dufite makushize dushaka nuko turi kureba umujyi gato ariko Gisenyi ni amahoro twari tumeze neza twitegura ikipe yacu korona iyo ufite abakinnyi benshi bashya biba bisaba ko uba focus cyane shampiyona ni shampiyona mu Rwanda irakomeye cyane burya iyo utiteguye neza cyane utakaza amaki za mbere icya mbere ni ukuguma kuri rythme yacu dufite match agasogi kwa gatanu match itazabiyoroshye cyane zabi nakomeye kurusha n'iyo umunsi kuri njye numva ntacyo nakivuga kuko wakibaza abayobozi b'ama ekipe nimba ba bosi bacu hari icyo basabye federation niyo badukuriye ndakeka ko na federation izicara isubiza ubusabe bwabo kuko federation niyo ari abayobozi bacu kandi ndakeka ko umupira nitwe abanyamupira uhangayikisha cyane abantu bakeneye challenge mu kibuga bakeneye kubona umupira mwiza cyane umupira nta nationalite tugira n'abakinnyi beza impamvu twanabazanye twifuza ko tuhashyiramo umukinnyi ufite indi mentalite batwaye igikombe wabo vari yabaye umusamu mwiza i Bujumbura Alfani nabaza mu ikipe ya mbere mu bakinnyi 11 bitwaye neza dufite ikipe nziza y'abajene ariko turacyafite andi maraso mashya dushaka kongeramo kugira ngo dukomeze champion abarindi cyane